Reka nongere mbahe ikaze abakomeje gukurikira channel yacu East African Movie. Dutangiye rwose tubona umugabo n'umugore bari hariya hanze, bari mu ntebe, umugabo yari ari gucira umugore inzara. Ese byaje kugenda gute? Oh, umugabo akiri gucira umugore inzara, telefoni yaje gusona. Telefoni umugore niwe wari uyifite. Oh, ahita abwira umugabo, oh, bari kuguhamagara. Umugabo yararebye abona ni inshoreke yiwe. Yafashe écouteurs ashyira mu matwi, ariko yibagirwa ko mu akakoteri kamwe umugore ari we ugafite. Oh, yatangiye amuvugisha, oh, umeze ute? Meze neza. Ah, urabona rwose ari kuvugana n'inshoreke yiwe, inshoreke iri kumubwira ko imukumbuye, ko rwose imushaka byihutirwa, ko hari n'amafaranga ikeneye. Umugabo yakomeje kuvuga rwose agenda amubeshyabeshya, urabona rwose bari kuvugana ntacyo yitayeho, ariko tubutse ko n'umugore wiwe ari kubyumva kuko yambaye agakuteri kamwe, ariko umugabo yabyibagiwe ntabwo abyibuka. Kubera iki uri kumbwira gutyo nta cyangwa uri kumwe n'umugore? Ah, turi ndiyo ndi mu rugo. Okay, rero ni ukuri ndagukumbuye kandi rwose nari nkeneye n'amafaranga nk'ibihumbi nka 50 kugira ngo nkemure ikibazo nari mfite. Nta kibazo, ndaza kuza mu masaha 2 ndaba mpageze rwose, ntugire ikibazo. Kandi wibuke ko uyu munsi hari n'umupira wa APR na Rayon Sports, ubwo rero urumva tugomba gukora byihuse kugira ngo tuze kujya kureba umupira turi kumwe. Urabona rwose yakomeje kuvuga, akomeza amubeshya, yatangiye kubwira umugore rwose ko mu kazi habonetse ikiraka cyihutirwa kandi agomba kujya kugikora. Ese byaje kugenda gute? Urabona rwose umugore yahise abwira umugabo ko yibagiwe écouteur imwe, yere kugenda rwose afite imwe. None bivuze ko ibyo navugiraga kuri telefone wabyumvaga? Nabyumvaga, nabyumvaga. Umugabo rwose yabuze uko abigenza biramushobera, nuko rwose karangiye. Mbibutsa gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu za buri munsi. Njye mukomeje kubana ni Birasa Official. Ciao ciao.